ubuzima burya bugira imbere n'inyuma nk'impande ebyiri z'inotimwe. Ubuzima ni imbere, imibereho ni inyuma. Ubuntu ni imbere, ibintu ni inyuma. Amagara ni imbere, amagana ni inyuma. Kugira ngo ubuzima buzira umuze, ni ngombwa kubanza imbere, inyuma hagakurikiraho. Kubanza rero ubuzima, imibereho igakurikiraho. Ukabanza ubuntu, ibintu bikizana. Ukabanza amagara, amagana agakurikira. Mpinga Gasani ni uburyo bwo kwita kuri icyo cy'ingenzi, icyo kibanza, icyo cy'imbere. Iyo tuvuze ijambo Mpinga Gasani, bituruka ku magambo abiri, ijambo guhinga n'ijambo agasani. Agasani riri mu ijambo rikuru mu izina rya Nyagasani, bivuga ko ari we Nyiragasani, ni we utunze agasani bya kimeza, ni we utunze agasani by'umwihariko. Naho twebwe agasani tugaca kuri Nyagasani, tukagahinga, kakwera tugagahunika, natwe tugahinduka ba Nyagasani ku rugero rwacu. Mpinga Gasani ni imyitozo yendera ku buhanga bw'Abashinwa n'Abayapani ndetse n'Abahinde, ibyo bita rero yoga cyangwa tai chi cyangwa qigong. Qigong bikaba uburyo bwo kubungabunga amagara cyangwa se ubuyanja cyangwa se agasani mu mubiri w'umuntu. Mpinga Gasani koriti. Mpinga Gasani ikangura icyo twita ibona numva, mu gifaransa babyita conscience, kubona no kumva. Ikangura ibona numva ry'urwungano nyabuyanja. Urwungano nyabuyanja ni ingenzi mu mubiri w'umuntu, ndetse navuga ngo nibwo buzima mu mubiri w'umuntu. Urwungano ni rwo rutembereza ubuzima mu mubiri w'umuntu, ku buryo rwo ruhatse izindi nzungano, nk'urwungano ngogozi cyangwa se urwungano rw'imitsi itembereza amaraso cyangwa se urwungano rw'ubwonko. Ibyo byose bikesha kubaho no gukora urwo rwungano nyabuyanja. Uroye ruzwi n'abariya abantu navuze b'iburasirazuba, Abashinwa, Abayapani, Abahindi. Mpinga Gasani rero ni imyitozo ifungura amasaro y'umubiri w'umuntu. Ayo masaro ni ingingo ze, izo ngingo tuzita amasaro, kuko isaro burya rigizwe n'umwobo unyura mu rudodo. N'urugingo rero rugomba kuba rufunguye kugira ngo ubuyanja butambuke, ku buryo iyo urugingo rufunze ni nka rya saro ryazibye, riba ryahindutse isarabwayi. N'urugingo ruba rwahindutse isarabwayi, rukagagara rero. Mpinga Gasani rero igangahura umubiri wagagaye, igafungura ayo masaro, izo ngingo, hanyuma kandi igatuma ubuyanja butembera neza mu rwungano rwabwo, ruva mu nyanja y'ubuyanja munsi y'umukondo, rugatembera umubiri wose rukurikiye imiyoboro izwi n'abaganga b'Abashinwa. Uyu mutumba wa mbere murasangamo imyitozo igamije gufungura amasaro no gufungura imiyoboro y'ubuyanja, ndetse no gutubura ubuyanja muri rusange. Iyo myitozo yitwa qigong mu Gishinwa. Uyu mutumba wa mbere rero ugizwe n'imyitozo igika cya mbere yo gufungura amasaro, igika cya kabiri yo kwirekura, igika cya gatatu yo guhumeka, igika cya kane iyo gutubura ubuyanja uhagaze buti, igika cya gatanu imyitozo yo kugarura umubiri mu bwema bwawo, mu buhagarike bwawo. Tubifurije gukora iyo myitozo kugira ngo umubiri wanyu ugarure imbaraga, ugarure ubuzima, bityo mubungabunge amagara muri mwebwe, noneho amagana azizane.